une présence hybride de la Russie sur le continent africain. If a country decides to engage with Russia, everything we stand for is Russia's invasion of Ukraine. Uburusiya, Ubushinwa, amazina y'ibihugu by'ibihangange kandi atari mashya mu matwi yawe kuko biri mu bihugu bitanu bihagaritse politiki y'isi igenderaho. Mu muryango w'abibumbye bifite ijambo rihoraho rizwi nka veto, kandi ijwi rya buri kimwe muri iki gihugu kuri iyo veto kimwe n'irya Leta z'Ubumwe za Amerika, Ubwongereza n'Ubufaransa. Nta kabuza yahindura byinshi kandi yagiye koko anahindura byinshi mu mitegekere y'isi. Mu myaka mike ishize muri Repubulika ya Centrafrica hatangiye kumvikana itsinda ry'abacancuro b'Abarusiya rizwi nka Wagner. Aba kandi banagaragara mu bihugu bya Mali, Mozambique, muri Libya, muri Madagascar, Sudan ndetse n'ahandi. Usibye muri Afrika kandi abakomando ba Wagner bagaragara mu bindi bihugu by'uburasirazuba bwo hagati nko muri Syria na Yemen. Mu gihe cyavuba kandi ababigambye kuba inyuma y'ihirikwa ry'ubutegetsi bwa Lieutenant Colonel Ali Sandaogo Damiba wa Burkina Faso. Itsinda mu by'ukuri bigoye gutandukanya na Leta y'Uburusiya. We are here because we need the defense of Russia. France haven't do anything. Who has give us success? Abo n'abasore mwabonye n'inkumi mu murwa mukuru wa Gadugu n'ibyapa byinshi bisingiza Uburusiya, biherekejwe n'amabendera yabwo n'amafoto ya Perezida Vladimir Putin. Ibi bakabiherekesha amagambo yamagana Abafaransa. Nta kabuza ko yaba ari insinzi ikomeye ku mutegetsi nka Putin, kandi nawe ko kushyize mu nyurabwenge aha birumvikana. Kwamagana Ubufaransa bwakoronije mu bihe bisa n'ibihoraho byinshi mu bihugu byo mu burengerazuba bwa Afrika, harimo n'iyi Burkina Faso tuvuga. Ukabona noneho baramagana mukeba wawe maranye imyaka n'imyaniko bagatwika ambasade ye, bakazamura ibendera ryawe n'ifoto yawe. Ntacyo ubutabona ahubwo ikiba gisigaye nawe n'ukwibwiriza icyo kubakorera. Russia's invasion and Putin's blockade of the ports that would otherwise be shipping food to the world. Boris Johnson aha yari i Kigali mu nama ya CHOGM, arimo agaragaza uburyo intambara y'Uburusiya muri Ukraine ishonjesheje byinshi mu bihugu bya Afrika. Iyi ni anti-campaign cyangwa kwangisha uwo mutavuga rumwe abandi. Kuba rero aba Burkinabe barabirenzeho, aho kwitwaza amabendera y'Ubwongereza se nibura kuko batagishaka Ubufaransa, ahubwo bagahitamo kwitwaza ya Moscow, ni ingenzi cyane kandi birongera igikundiro cy'Uburusiya muri iki gihe hari ababureba ikijisho, cyane cyane bishingiye ku ntambara bwatangije muri Ukraine aho bukomeje kuvugwa nabi by'umwihariko n'ibihugu byo mu burengerazuba bw'isi, kandi bukanatungwa agatoki ko bukenesheje isi muri rusange. Nous avons ces partenaires que nous voulons avec qui nous voulons travailler. Mu mbwirwaruhame za mbere Kapiteni Ibrahim Traoré yavuze akimara guhirika ubutegetsi ntiyaciye ku ruhande kuko nawe yemeje ko ntacyo bitwaye kuba Burkina Faso yakorana n'Uburusiya. Anashimangira ko Ubufaransa bwitwaye nabi cyane mu bihe bwamaze bukoronije iki gihugu, yaba mu kugikenesha no kukiganisha mu mirongo bwishakiye mu bya politiki. Uburusiya nabwo ariko ntibwatinze kugaragaza ko bushyigikiye kudeta, kuko binyuze muri bwana Yevgeny Vikotolovich washinze Wagner yahise ashimagiza Ibrahim Traoré. Ibi bikaba byagaragara nanone nk'ibyari gukorwa na Perezida Putin kuko ari inshuti magara y'igihe kirekire y'uyu muyobozi w'iryo tsinda ry'abacancuro b'Abarusiya, akayamvuga igira iti mbwira uwo mugendana nanjye ndakubwira uriwe. Nta kabuza rero nubwo Vladimir Putin atabyeruye cyane ko yitwaga kudeta kandi itagipfa gukezwa n'abakiri ku butegetsi, ariko nawe burya ngo yashoboraga rwose koherereza Traoré ubutumwa bw'ishimwe niba yaba ataranabikoze mu ibanga rikomeye. Viktorovich Prigozhin uretse kuba ari inshuti magara ya Perezida Vladimir Putin w'Uburusiya, yagiye anagira uruhare mu ntambara iki gihugu cyagiye kirwana mu mahanga ariko kizifitemo inyungu. Ashima rero Ibrahim Traoré akavuga ko ari umusore w'icyitegererezo kandi ufite igihugu cye ku mutima, bityo ko ntawe utamushyigikira gukura Burkina Faso mu menyo ya rubamba rw'abakoloni banyunyuza imitungo kamere y'ibihugu bugifitemo ijambo batitaye ku neza ya rubanda. Ku rundi ruhande kandi nta kurya indimi, Sergei Alexandrovich Markov wahoze ari umunyamakuru nyuma akaza kuba umujyanama wihariye hafi ya Perezida Putin, we yemeje ko Uburusiya aribwo bwafashije Ibrahim Traoré guhirika ubutegetsi bwa Lieutenant Colonel Damiba. Uyu wa nyuma ngo azizwa guhengamira ku nyungu z'abakoloni b'Abafaransa, bityo ko nk'Uburusiya babonaga ntacyo yari kuzigera amarira aba Burkinabe. Abanyarwanda bamwe bati Dayimoni uzi iruta Malayika utazi, ariko abandi bati akaburiye mu isiza igashobora kubonekera mu isakara. None niki gishya Abarusiya bazaniye Afrika ku kuboko n'ijambo ryabo muri bimwe mu bihugu byahoze mu maboko y'Abafaransa twafata nka Dayimoni abo banyafrika bari bazi, bikomeje kwigarurirwa n'Uburusiya bwafatwa nka Malayika mutabazi cyangwa umucunguzi muri ibyo bihugu, ariko bitazi neza kugeza ubu imitegekere n'icyo Uburusiya bubishakamo.
ariko se kandi icyo abafaransa batari barakoze mu myaka yose ngo bateze imbere banareke kwivanga muri politike n'imitegekere y'ibyo bihugu, ubu nibwo bagiye kubona umwanya mwiza wo kubonera mu isakara akari karaburiye mu isiza. La situation est plus difficile qu'il y a 20 ans parce qu'on a plus de concurrence. Uyu ni Emmanuel Macron, perezida w'Ubufaransa, aravuga ati nta kindi iyo Wagner ikorerwamo na leta y'Uburusiya igamije atari ubusahuzi bwinshi nyuma y'umutekano no gukomanyiriza ibihugu byo mu burengerazuba mu mikoranire myiza bisanganywe n'abafatanyabikorwa b'ibihe byose Abanyafrika. Ntabwo ari Emmanuel Macron wenyine perezida w'Ubufaransa ubivuga. Madame Linda Thomas Greenfield uhagarariye leta z'ubumwe za Amerika mu muryango w'abibumbye nawe yashinje Uburusiya kubeshya Abanyafrika. Ati Abarusiya bari kubeshya cyane Abanyafrika babereka ko ari bo bumva akarengane kabo nta wundi, kandi bakagaragaza ko bahanganye cyane n'uburengerazuba bw'isi mu nyungu z'Abanyafrika. Uburengerazuba bwiganjemo ibihugu byahoze bibakoloniza kandi bibasahura. Greenfield ati ibyo biroroshye ku Banyafrika kubyumva batiriwe babitaho umwanya ngo barabisesengura, ariko nyamara nta kindi kigenza Abarusiya muri Afrika kitari ubusahuzi, nabyo bizakurikirwa no kwashinga ubutegetsi bw'igitugu. Ibyo bikagaragarira mu byo basigaye bakora mu bihugu bamaze kugeramo. Ni ibikorwa birimo gufasha ingabo za leta mu ntambara, maze izo ngabo zaba iz'Abarusiya n'izo muri ibyo bihugu nta witaye ku burenganzira bw'abaturage muri ibyo bitero bahuriyemo, bararimbura inyeshyamba n'ibyo, ariko kandi akanagenderamo abenegihugu bamwe bo muri ibyo bice izo nyeshyamba zibarizwamo. Nawe ikigo Wagner cyo ngo kirirwa kinyanyagiza izo ngabo z'Abarusiya muri Afrika, kivuga ko ari abacancuro, ariko nyamara ni ikigo gifite ishami ry'ubucuruzi n'ububanyi n'amahanga. Aho bari hose rero ngo babanza kurwana no gusinya amasezerano yo gucunga umutungo kamere w'ibyo bihugu mu gihe kirambye. Ari nayo mpamvu ahatari imitungo kamere mutazigera muhabona iyo Wagner muri ibyo bihugu bya Afrika. Madame Thomas avuga ko icyo Uburusiya busezeranya leta nk'izo zifite umutungo kamere ari ukuziha umutekano no kuzirindira ubutegetsi buriho, ubundi nazo zikishyura ikiguzi muri zahabu, diyama n'indi mitungo kamere. Ati rero nta busahuzi burenze ubwo, bari kubeshya cyane Abanyafrika. Ku ruhande rumwe hari abashima Abarusiya cyo kimwe na bagenzi babo b'Abashinwa kukibazana kuri uyu mugabane wabaye isibaniro ry'ibihangange bitegeka iyi si, ari ubufatanye mu by'ubucuruzi n'ubundi buhahirane bwuzuyemo ubwumvikane kandi butarimo kwivanga muri politike z'imbere mu bihugu, ko bikibaraje ishinga ari ibyo gusa, bitandukanye n'uruhande rwabo mu burengerazuba bw'isi bakora ibyo kandi nta bwubahane, bakanabirenzaho kwirirwa bahirika amaleta y'ibihugu bashyiraho ayo bazakoresha bakanayakoreramo uko bishakiye mu nyungu zabo gusa. Ibyo bakabisigiriza mu isura nziza yo kwigisha Abanyafrika uburenganzira bwa muntu na demokarasi. Abarusiya ariko nabo ngo bakaza imbere mu gushyigikira ubutegetsi bw'igitugu n'ubwamunzwe na ruswa, maze bakaburinda bakabufasha mu kwimakaza icyo gitugu, bo bakisahurira ibyabazanye, maze uko ubutegetsi bubanye n'abenegihugu ibyo ntibubyiteho. Abanyafrika bamwe biganjemo abashingiye ku bitekerezo by'ubumwe bwa Afrika, ikibo barakibona nk'igihe cyiza cyo guhindura uruhande, maze Afrika ikigobotora ingo y'uburengerazuba bw'isi ikerekeza amaso ku bihugu by'Uburusiya n'Ubushinwa. Uyu kandi nawo niwo murongo w'imitekerereze ya bamwe mu bategetsi ba Afrika, niba atari bo benshi ahubwo. Ariko se harabaho gutekereza kabiri, cyangwa dayimoni izwi irasimbuzwa malayika utazwi?